HIV/AIDS was a big problem after the Rwandan genocide. So the church realized that people needed love, care, and acceptance. People needed to know their HIV/AIDS status. People needed help with medication and adherence. People also needed knowledge on HIV prevention. So in partnership with clinics and the hospitals, we trained ordinary members in our churches to move out into the community, love their neighbors, and share the knowledge they have been equipped with. Nitwa Rwongeka Augustin, ntuye muno mudugudu wa Gasura, akazi kanjye ka buri munsi ni ugusiga amarangi. Nakundaga kurwaragurika nkaberwa impamvu. Mugenzi wanjye twasenganaga niwe agira inama yo kujya kwa muganga kwipimisha kugira ngo njye uko mpagaze. Nasanze mfite icyo kibazo ariko sinabasha kwiyakira. Umuryango wanjye ntabwo nashoboye kubibabwira ikibazo ufite. Gutyo bigatuma imiti nafataga ntarayifataga neza kuko nirindaga kuyifata bareba. Noneho nabyo bigatuma itagira ikimarira. Ngo byageze aho bigeze ubwo Peace Plan hamwe n'abaganga ba Maryland baza gushaka abantu ba bakangurambaga b'iterambere ry'icyaro bahugurwa noneho nza kumenya akamaro ko gufata imiti neza bituma noneho mbasha kubwira n'umuryango wanjye kubera ko nari maze no kwiyakira maze kubona ko mbikesheje abaganga ba Maryland n'itorero byatumye najya nshaka uburyo najya nshaka abandi bantu bo hanze n'abandi mu yandi matorero kugira ngo bafite ikibazo nk'icyanjye kugira ngo babashe kwiyakira cyangwa se batafata imiti neza mbashe kubagira inama ubu tuba dufite abantu barenze 80 harimo benshi batahasengera ariko dukusanya nyuma yo gusenga ku cyumweru kugira ngo tuganire ku bigendanye na virusi itera sida nabo batubwire n'abo bantu bazi batipimishije cyangwa se bahagaritse imiti kugira ngo tubashe kubakurikirana nubwo batari mu itorero ryacu ariko tukabikora tubazane mu itorero kandi ubona abo bantu bose harabahaye impinduka baragiye bafata imiti abandi bagasubira ku miti abandi bakipimisha akamenya uko bahagaze byatumye abantu bitabira kwipimisha ku bushake n'usanze afite ikibazo agafatira imiti ku gihe agakomeza kugira ubuzima bwiza agakomeza kugira imirimo we bigatuma noneho n'akato karanduka mu miryango ndashima Imana cyane kubera ko nabashije gufata imiti kuko iyo ntayibona sinzi ko mba nkiriho kandi na benshi babashije kwifatira ku gihe nabo bakaba bameze neza ku bw'iyo miti